Kumbwira ati: "Mu gitondo ndabyuka nshaka inzu ikwiriye umuryango, twongere tubemo, hanyuma ejo nzajye kwa data bukwe nsabe imbabazi, mbabwire ngo maze umwaka n'amezi hafi 8 ntari hamwe n'umukobwa wanyu ku bw'amakosa yanjye, nciye bugufi babyeyi." Atya abagabo bose bagiraga complexe. None nishimye. Umugabo tumukomera amashyi, kandi yari afite irari ryinshi. Mu yandi magambo, Imana irarimukiza, imubwira ko umugore we w'isezerano wamukunze akennye ari we mugore. Uyu mugore kudeshapo kuba yatanze Uyu imbabazi. mugore, coup de chapeau, kuko icya mbere cyo kuba yaragukunze ari umwana wo mu bakire ni ikintu gikomeye. Cyane. Ntiwagombaga kumuzanaho iyo complexe. Icya kabiri, kuba yongeye kwemera akavuga ati: "Dusubirane, mugabo mwiza", ibi ni iby'agaciro. Ngaho rero dukubite tubangura, nkubwire n'indi nkuru. Mbonye ibintu bishimisha marraine w'abamarraine. Ndishimye. Mama perezida. Hari n'abandi bantu njya mpa inama, ibyo nababwiye bigakorwa, ariko uru rugo rwanshimishije. Atya nanjye ndumva nishimye, wowe wishimye rwose. Niba hari Umuryango n'umukomisiyoneri uri hariya hafi, nabashakira inzu nziza bajye kubamo, umugabo n'umugore n'abana babo. Hakurwemo ba bakomisiyoneri bakomisiyoniningaga ngo bamurangire umugabo. Degora. Cyangwa Oya, ngo bamurangire umugore. Umusirikare yanze agasuzuguro, kandi koko nibyo. Umuntu urwanira igihugu, aho kugira ngo abaturanyi n'abagabo bandi bareberere urugo rw'umuntu uri kurinda bacaga inyuma, uwo mugabo yitwa Fisi. Umugore yitwaga Jongomira. Njogomera. Ariko se wa mugani washaka Njongomera? Ariko Imana rwose, nari wanyu muhiruhuko ridashira. Mama nana yigeze kumwa ngo: "Ariko umuntu yavuye gusambana ngo urabyorosaho?" Nubwo duseka, dusetse tubabaye. Sha, ni ukuri. Turababaye. Nyine mama na buriya niyo mpamvu mwemera ibintu byose, ahita byo kubita bangura, nta bintu byinshi. Ambo noneho uyu musirikari yemeye guhara akazi, afata umwanzuro wo kwica. Agahinda, uretse nkubwire, njya mvuga ngo hari igihe agahinda ko mu mutima gashobora kugukoresha ibyo utagombaga gukora. Hari igihe ushobora guhura n'ibintu. Kuba ari umusirikare, aba azi mu cyico, ibyo aba yarabyize n'ibiki byose. Ariko buriya hari ikiganiro kindi nigeze gukora, sinzi niba ubyibuka, sitiyanta, ndi kuvuga ngo nubwo mubona umugabo ashobora kwica umugore cyangwa umugore akica umugabo, uyu mugore cyangwa uyu mugabo baba barakundanye. Iyo yageze ku rwego afata icyemezo cyo kumwica, uyu muntu ntabwo turi bumushyigikire kuko yakoze icyaha cyo kwica umuntu, ariko kumushyira hariya ukamufunga gusa nta kintu byunguye. Ahubwo icyiza ni uko wamufata ukamubanza ukamucounselinga, akinjira mu gihano wamaze kumucounselinga, kuko ajya gufata icyo cyemezo ubwonko bwe bwaramaze kwangirika.